Shalom, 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 mwaramutse neza mwese. Ni none ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11, umwaka w'2025. Uyu munsi ni ku cyumweru kandi hakaba ku wa mbere ku bizihiza cyangwa se kubemera isabato. Isomo ry'umunsi cyangwa se umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Muri Yeremiya igice cya 29, umurongo wa 11 haratubwira ngo: "Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbaremere umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga." Umugambi w'Imana ku buzima bwawe: erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbaremere umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Uko niko Uwiteka avuga. Muri iki gitondo, muri uyu munsi, ndagira ngo nkubwire umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana ubwayo ivuga ko ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Nta n'umwe ushobora guhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Si ibihe wanyuzemo cyangwa uri kunyuramo muri aka kanya byahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Si abantu birirwa bagutega iminsi, birirwa bakubwira ko ntaho uzagera, abo ngabo si bo bahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Hari icyo Imana idushakaho, hari icyo Imana yifuza kutugirira. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe, iri kumwe nawe kandi izi ikizakugirira. Wihangayika, tuza kandi usabe Imana kugira ngo ikubashishe kubona ibyo wifuza, kugira ngo ikubashishe kubona ibyo usaba. Ndasaba Imana muri iki gitondo, kuri uyu munsi wa mbere w'isabato, kugira ngo ubone amahoro, ubone amahoro mu byo ukora, ubone amahoro mu byo utekereza, kandi wumve ko Imana ariyo ishoboye byose, kandi hari ibyo iba ishaka kutugirira. Nubwo tunyura mu biruhanya, nubwo tunyura mu bintu by'ibigeragezo, nubwo tunyura mu bintu bigiye bikomeye, inzira zigiye zifunganye, ariko zinyuremo wemye, wasanga icyo ngicyo aricyo cya mbere kizatuma ubona ibyo Imana ishaka kukugirira. Uyu munsi Imana iguha umugisha. Uyu munsi Imana ikuremera ikibemeza. Ba bandi birirwa baguseka, birirwa bagutoteza, Imana ikuremera ikibemeza. Ibyo ni byo nkusabira kandi nanjye nisabira ku bwa Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Shalom, shalom. Nitwa Desire Niyo Mugabo, mbifurije amahoro n'imigisha.